Mu gace k'uyu munsi abayobozi bagaragaza intege nke mu kwica Abatutsi barasimbujwe mu rwego rwo kwihutisha ubwicanyi. Kuri uyu munsi kandi abaforomo ndetse n'abakozi b'ibitaro hamwe n'abasirikari bagize uruhare mu kwica abarwayi b'Abatutsi hamwe n'abakozi bagenzi babo ndetse n'abandi bari bahungiye mu bitaro. Uko genocide yakozwe tariki ya 17 mata 1994. Genocide yarakomeje cyane cyane muzari prefecture za Kigali y'umujyi, Kigali ngari, Gikongoro na Cyangugu. Ku itariki ya 17 mata 1994 nibwo leta y'abicanyi yakoze inama ifata icyemezo cyo gukuraho bamwe muri ba prefe, ishyiraho ba ruharwa bagombaga kwihutisha genocide mu duce bayobora. Niyo mpamvu prefe Jean Baptiste Habyarimana wari prefe wa Butare na Godefroid Ruzindana wari prefe wa Kibungo bakuweho nyuma baza no kwicwa n'imiryango yabo. Hashyizweho abaprefe bashya bari basanzweho bazwiho ubuheza nguni babarizwaga muri Hutu Power, aribo Karera François wahawe kuyobora Kigali ngari, Sylvain Sabimana wahawe kuyobora prefecture ya Butare, Anacrete Rudakubana wahawe kuyobora prefecture ya Kibungo, Eri Nyinimbibi wahawe kuyobora prefecture ya Byumba, Bazira Nsaba Umugisha wahawe kuyobora prefecture ya Ruhengeri na Dr. Charles Zirimwe Abagabo washyizwe ku Gisenyi. François Karera yahamijwe icyaha cya genocide n'urukiko mpuzamahanga rwashyiriho u Rwanda anishwe igifungo cya burundu. Nsabimana Sylvain nawe yahanishijwe igifungo cy'imyaka 18. Dr. Charles Zirimwe Abagabo we yahamijwe icyaha n'inkiko gacaca z'u Rwanda ahanishwa igifungo cya burundu. Genocide kandi yakomereje ahitwa ku cyobo ku Muhima hafi y'akagari ka Rugenge aho bari bari CND ni mu murenge wa Kigali muri centre ya Kitabi ni mu mujyi wa Kigali. Kuri iki cyobo kiri ku Muhima hafi y'akagari ka Rugenge hicwa Abatutsi benshi. Icyo cyobo bakitire CND kubera ko inkotanyi zari muri CND ahakora inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Iki cyobo rero bakaba baramanuragamo abakiri bazima baturutse kimihura na kimicanga bakabafatanya nabo ku Muhima batabashije kuzamuka bajya ku kiliziya Saint Famille na Saint Paul. Imirambo yabiciwe muri Centre National de Pastoral Saint Paul no muri Jok nayo bayijyanaga muri urwo rwobo. Hagati ya 15 mata 1994 aha mu murenge wa Kigali hejuru mu murenge wa Kigali hitwa muri centre ya Kitabi hejuru ya Nyamirambo hariya kuri Monjari munsi y'ikigo cya gisirikare bariyeri yari hari twavuze yayoborwaga n'intera hamwe yari ikomeye yitwaga Rubayiza Hasani yiciweho nanone Abatutsi batagira ingano bagendaga baturuka ahantu hatandukanye muri Kigali Kabusunzu Nyamirambo n'ahandi. Genocide kandi ku itariki 17 mata 1994 yakorewe ahitwa mu kigo cy'ababikira b'abakarikuta ni munsi ya kiliziya y'umuryango mutagatifu Saint Famille. Abatutsi bari bahungiye mu babikira b'abakarikuta intera hamwe zabakuyeyo kuri iyo tariki 17 mata zibamanura ku rwobo bise CND abana n'abagore bo zibicira mu babikira. Ubu bwicanyi bwakozwe n'ibitero by'intera hamwe byari biyobowe na Nyirabagenzo d'Etat wari konsi wa segiteri Rugenge angere na Mukandutiye wari inspekteri w'amashuri muri Nyarugenge akaba yaratangaga n'imbunda azintera hamwe ari niyo mpamvu iwe bari barahise muri leta major. Angere na Mukandutiye twibutse ko yahungiye muri Zaire Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba yaratahutse mu mpera z'2019 muri gahunda yo kurandura imitwe yitwaje intwaro muri icyo gihugu. Ubu ngubu akaba yarashyikirijwe gereza ya Mageragere kuko yakatiwe igifungo cya burundu n'inkiko gacaca adahari. Uru rwobo bise CND rwataburuwemo imibiri yose ishyingurwa mu cyubahiro ku rwibutso rwa Gisozi. Zimwe mu ntera hamwe zabicaga harimo Nkeshimana bahimbaga Gikongoro, Gatari Fideli, Bugondo, Rwagatera Faustin n'abandi. Ubwicanyi kandi ku itariki 17 mata 1994 mu mujyi wa Kigali byakorewe mu bitaro bya CHUK ahicwa Abatutsi benshi barimo abarwayi bari baharwariye harimo abarwaza n'abahahungiraga. Ibi bitaro byarangwagamo ingengabitekerezo ikomeye bamwe mu baganga bahawe imbunda mu mpera za 1993 bakajya babeshya ko arizo kwirindira umutekano. Wari umuyobozi w'ibitaro Dr. Kanyangabo Faustin yemeye ko mu bitaro hazamo abasirikare bo kuhakorera mu rwego bitaga urwo kurinda umutekano nyamara byarukujijisha. Muri mata 1994 abo basirikare bari bayobowe na Ndagijimana Frederico alias Kamashini babanje kubarura Abatutsi hafi y'ibitaro hari n'intera hamwe zari zirekereje Abatutsi basohoye zigahita zibica. Uwitwa Ntezirya Yobenwa
Edita Mukakabera wari umuforomokazi n'uwa responsable ya maternité bafatanyaga n'uwo musirikare kamashini Pierre kurara bagenda mu bitaro bakabarwaye indangamuntu ngo barebe ubwoko bwabo abatari abatutsi bakazi basubiza iza abatutsi Edita niwe wazibikaga akabasezerera mu ijoro ngo nibatahe basanze ntacyo barwaye hafi y'ibitaro hari intera hamwe zakomeje kujya zibica uko basohokagamo abenshi mu batutsi bishwe ku tariki ya 14 1994 abaganga abaforomo n'abakozi b'abahutu b'ibitaro bya CHUK bagize uruhare rukomeye mu kwica abatutsi twavugamo Dr. Nteza Yabubenwa wahamijwe genocide n'urukiko gacaca rw'umurenge wa Nyarugenge rumukatira adahari igifungo cy'imyaka 30 hari Dr. Habyarimana Theoneste wakati wadahari n'urukiko gacaca rw'umurenge wa Rugenge igifungo cya Burundi y'umwihariko bamuhamije kuba yarakoze ibyaha bya genocide ariko harimo no gusambanya ku gahato uwitwa Marie Jeanne Mukarango yarangiza akamwica undi ni Dr. Augustin Kimana nawe wakoze genocide muri CHUK akanayikomereza iwaba havuka muri komine Ntongwe aho yafatanyije na burugumestre Martin Ndamage wa komine Mugina nyuma ya genocide uyu muganga Augustin Kimana yahungiye muri Zambia akaba ari numwe mu bashinze FDL muri icyo gihugu undi wakoze genocide mu bitaro bya CHUK ni Dr. Ernest Muvunandinda Dr. Laura Ruboneza na Dr. Buvenge Gerard nabo bagize uruhare nyine muri genocide harimo kandi n'abaforomo mu maforomo twavuga ndayambaje Stefania ukomoka igihinga mu karere ka Rutsiro akaba yari umuforomokazi akaba yari n'umuyobozi w'ishami ry'abakozi ba CHUK yagize uruhare mu icwa rya bagenzi be b'abakozi b'abatutsi n'abarimo mu ishuri rya Lycée Notre Dame de Sito i Kigali akaba yarakoranaga n'abasirikare barindaga ibyo bitaro n'umwe mu bahagaritse z'abatutsi nyuma bakicwa abandi bagize uruhare muri ubwo bwicanyi n'uwitwa Bananeza Marie Jose ukomoka muri komine yitwaga Buringa Gitarama ubu ni karere ka Muhanga nawe wicishije abatutsi muri CHUK hari kandi Edita Mukakabera Philomene Mukandamage na Marie Jose Bananeza twavuze undi ni Josephine Mukaruhungo ukomoka ikibirira uyu Josephine yanishe abantu kukivugiza mu bantu yishe harimo umwarimu kazi witwaga Edita n'abana be ndetse n'abana bwitwa Kamatari yitabiriye kandi inama zitegura genocide zabereye kumwicanyi ruharwa wakivugiza witwaga Gaspari Nsengiyumva kuri iyo tariki 17 mata genocide kandi yakorewe mu kigo cya Karayesi Indera mu karere ka Gasabo muri iki kigo cya Karayesi Indera hahungiye abatutsi benshi baturukaga ku musozi wa Ndera abaturukaga Rubungo Ijurwe Murindi Gasogi Kanombe na Remera bize kuhakirira kuko cyari kigo cy'abihaye imana b'abafurere bahahungiye guhera ku itariki ya 8 kugeza ku itariki ya 10 mata bigeze ku itariki ya 10 nibwo intera hamwe zatangiye kubatera ariko zikabikora ziri nyuma y'igipangu ntizibashe kwica benshi kuko nabo birwanagaho ikindi nuko mu bari bahahungiye harimo abahunganye intwaro zabo za gakondo bituma bakomeza kwirwanaho bakoresha izo ntwaro guhera kuri ya tariki 11 mata 1994 abasirikare b'ababirigi baje gutwara abafurere n'abarwayi b'ababirigi bari baharwariye ndetse batwara n'imbwa zabo bazungu intera hamwe zimaze kubona ko abazungu bagiye zakomeje kugabe bitero abandi bakomeza kwirwanaho zimaze kunanirwa zahuruje abasirikare bavikanombe baza tariki ya 17 mata ikigo baragisenya batangira kubateramo za grenade babasohora hanze bamaze kubona ko bishe benshi barigendeye intera hamwe zisigara arizo zirangiza abahasigaye ku buryo hiciwe abagera ku 3,500 genocide kandi yakomeje kuri iyo tariki ahitwa ku munini mu karere ka Nyaruguru yari prefecture ya Gikongoro ku itariki 11 mata 1994 nibwo ku munini mu gasantire k'ubucuruzi ahaberaga isoko rya buri wa mbere w'icyumweru suprefe Biniga afatanyije na burugumestre wa komine mu buganyiri Dandi Karori bakoresheje inama abari baje mu isoko bababwira ko bagomba gufata imihoro bakica abatutsi ndetse bakanabatwikira uwo munsi abatutsi batangiye guhungira kuri suprefecture ya munini babishishikarijwemo n'abakonseye basegiteri kibirizi gisizi na gasave bababeshya ko ariho bari bubashe kubarindira umutekano abagerageje guhungira Burundi bakumiriwe na konseye wa kibirizi bakajyanwa kuri suprefecture ya munini uretse izo segiteri abandi bahahungiye babaga baturutse muri komine rwa Miko na Kivu zari zituranye na Mubuga ku matariki ya 12 na 16 mata abajandarume boherejwe mu ngo z'abatutsi kureba abatari bahungiye kuri suprefecture abo bafataga ntabwo babicaga ahubwo bajyanwaga aho ngaho ku munini kuri suprefecture nyuma yo kuhagera babayeho mu buzima bubi cyane kuko bicishijwe inyota bitewe nuko amatiyo yajyanaga amazi bayaciye ku mabwiriza yatanzwe na suprefecture ku itariki ya 16 na 17 mata 1994
abahutu bari batuye ku munini bafashijwe n'interahamwe zaho ndetse n'abari barakoze ubwicanyi ikibeho na cyahinda nibo bagiye kwica abatutsi bari bahungiye kuri sous-préfecture munini. Ubwicanyi bwo ku munini bwayobowe na sous-préfet Biniga Damiani, burugumestre wa komine mu Bugashare Nyiridandi, abakonseye basegiteri Kibirizi ndaha yatanazi ntidendereza wa Gisizi ndetse n'uwa Gasave n'abandi. Kuri iyo tariki kandi abatutsi biciwe muri komine ya Rwamatamu ku Kibuye. Iyi komine ya Rwamatamu ni imwe muri komine za Kibuye zari zituwe n'abatutsi benshi. Ku itariki ya 17 Mata haje igitero kuri komine kica abatutsi bari bahahungiye kirabatsemba. Kuri komine ya Rwamatamu hanakorewe ibikorwa by'icarubozo ribi cyane birimo kwica abana, gufata abakobwa bagasambanywa ku ngufu hanyuma bakabajomba ibisongo mu gitsina. Ubwicanyi bwakozwe n'abajandarume bari bavuye igishyita n'intarahamwe zari ziyobowe na Ubedi Ruzindana wahamijwe icyaha cya jenoside n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda anishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 25. Ahandi hiciwe abatutsi ku itariki ya 17 Mata ni mu Bweyeye mu karere ka Rusizi yahoze ari prefecture ya Cyangugu. Aha Bweyeye ni agace gakikijwe n'ishyamba rya Nyungwe kakaba kegereye igihugu cy'u Burundi bigatandukanywa gusa n'umugezi wa Ruhwa. Muri Bweyeye ahaguye abatutsi benshi ni muri ADPR irahitwa Kiyabo, ku munsi umwe bahishiye ku ikubitiro abantu 28. Aba batutsi bari batangiye kwahungira ku itariki 8 ariko abahungiye benshi bahageze kuri 12 z'ukwa kane 1994. Kuri itariki ya 17 Mata 1994 guhera saa 3 za mu gitondo batewe n'igitero gifite imbaraga nyinshi kirabica. Mbere yuko bicwa hari habanje kuba inama itegura ubwo bwicanyi ikaba yarabereye mu kabari kuwari responsable wa Kiyabo witwaga Ntawutazamutora Filipo, afatanya kuyobora na Majyambere Juvenal wari umusirikare akaba yaravukaga Ibweyeye yari ahari ari muri konje y'igihe gitoya. Aho ngaho Bweyeye haje igitero cy'interahamwe zari ziyobowe n'uwitwa Ayo Bahorana Jonas bahimbaga Gisangani wari umucuruzi w'imyenda ya caguwa akaba yari yaranatojwe igisirikare. Barabatemaguye barabamara banabifashwamo n'abajandarume bari hafi aho ngaho. Ahandi hiciwe abatutsi kuri itariki ya 17 Mata 1994 ni Kayonza mu murenge wa Nyamirama no ku cyuzi cya Ruramira na Kabazeyi muri Rwamagana. Hagati y'umurenge wa Nyamirama na Ruramira hari urugomero. Urwo rugomero rero rwakoreshwaga mu kuhira imyaka rwajugunywemo abatutsi benshi babarirwa hagati y'ibihumbi 2500 n'ibihumbi 4. Bagiye babaruhamo hagati y'amatariki 9 na 17 z'ukwa kane bakaba bari baje baturutse Nyamirama, Ruramira na Nyarusange mu murenge wa Rwamagana. Buri serire yabaga ihagarariwe kuri iyo baraje n'abicanyi bahaturuka kugira ngo bajye bashobora kumenya abatutsi bahakomoka. Haje rero n'intarahamwe zivuye i Rwamagana zikafatanya n'izituye aho ngaho harimo n'izavuye Inkamba, Ruramira bakabaruha muri icyo cyuzi cya Ruramira. Mu murenge wa Munyaga niho hiciwe abatutsi benshi ahitwe Kabazeyi hakaba hari ishyamba rya leta. Batangiye kwahungira ku matariki ya 12 na 16 Mata ari nabwo bagiye bicwa urusorongo kugeza ku itariki ya 17 z'ukwa kane 1994 ariho habaye igitero simusiga kishe abari Ruramira ndetse no kuri segiteri ya Kaduha. Aba bose bicijwe cyane cyane imiheto, imyambi, imihoro, impiri zirimo imisumari bitaga ntampunga y'uyu mwanzi ariko n'amagrenade n'amasasu. Wakoze kuba kuri iki kiganiro, tubwire icyo gitekerezaho unagisangiza abandi.